Ngaho isi irashaririye bake nibo yahiriye mbese muntu urava hehe gashira bake uragana hema isi ya none isi ya none. Oya, mwanyuze hehe? Abantu mugana guca muca mu myenge nk'imbeba koko? Nose imiryango. Imbeba se ni? Nose mwanyuze ko narindi ku muryango. Nose ashatse kuvuga iki buriya? Si turi imbeba. Reba neza na ry'Imana. Reba nk'uyu guma. Busha. Usubako na wambaye. Uyu urako na wambaye. Ibyo se birakureba. Iki ngiki giturutse. Uyu nguyu utobanga abantu n'uwe. Ubuse nko buse mabuja aramutse gusanze wicaye ahangaha wibagiye kwambara. Cyangwa imyenda yawe imyenda yo wayimubica. Iyi ngiyi si imyenda. Busa se ni ubuhe? Busa se buriya babwambara bate. Babwambara bate se ubuse? Ah, nose wajya twambara ibyo bishwambagara byawe wambaye. Gashira bake, gashira bake. Gashira bake, kubahane. Kubahane. Uranzi. Ndakuzi. Eh ndakuzi ariko abanga basimaze. Watubabarire. Cyokora abakozi baragwa. Wagenda. Sohoka. Ubundi se ngirango ngiye mba nkomeje. Akose ntukari turakara vuba vuba. Eh nimba ngirango mnyuzemo akantu nyene. Eh. Abashitsi bawe baseke urumva hari ikibazo kirimo. Ndakuzi. Ndaho gakira fatanye. Rwose naje n'umukara. Meze twibangire kandi. Reka buryo umwe mwambaye gucya nange ndafasha. Bigufasha se. Bigufasha. Yego yembe twanicuza. Twanicuza ko shaje. Gashira ikibazo agenda n'ikibazo. Soka wa musaza. Shaje nabi wandukanya. Ndakuzi. Abazamu baragwira. Aha. Umva. Mutupame tubabari ruzinduke. Ahubwo reka ngenda njya kwitegura. Genda mu bayihuti. Dusigaye na twe tubitugaje. Si ibyo. Umva ni impuza ni babasinzi bamwe bose. Ndabasinzira bakavuga ibigambo byinshi. Ubu aka kanya urashaka. Abantu bari class. Genda wowe ihuta ahubwo. Umva shasi na twe. Sukwizeye. Ngo usigaye warigize kagarara muri uyu mudugudu. Ariko umunyoko. Ntabwo ubizi ko ari Samsoni byose si byatangiye kuri Samsoni. Byose atari Samsoni koko. Muyobodo icyumweru kimaze kurengaho iminsi. Umugabo wanjye yarantaye. Gusa ni njye wishimye. Ariko njye mbona ari byo byiza kuko uyu mudugudu biri mwituze kubera ko adahari. Ako muyobo. Ngo urimo amahoro umugabo wanjye yarantaye. Ehe? Nari mfite umuryango wuzuye. Ngene niteguye kubaka. None ngo. Ngo umugabo wanjye yankubitaga nyine ariko byibuze nari mfite umugabo. Ibyo ndabyumva. Ariko se ubona waba ute neza ubana n'uriya mwana kandi uzi kuri mukasa. Eh? Ahubwo. Aha ni ukuri da. Ubishatse wareba uko ungenza. Harabwenge. Harabwenge? Harabwenge ni biki muyo? Ni ukuri ko Imana buriya nabanye na Perpetua neza. Uzamubaze. Uzamwegere umubaze. Arabwenge nyine turi mu gitanda ako muyo nkora imirimo neza ukaririmba ngaceza mbese ukagwa neza ahubwo niriwe mvuga byinshi hehe ukwiye kureba uko wangenza so numva igihe wahereye n'undi munsi nkuvumiye kugahera ntusongere no kumbwira amagambo unyikaraza uragiye genda sha ibizakuba ariko ntuzagira icyumbaza. Genda. Sha. Ukuntu ari cyiza gusa. Sha. Genda. Ngize amahirwe turacakiranye. Ubu ntabwo twihuriye waba. Uwababiri? Ubusa kundi ukansuzugura nk'uko nsuzugura mu gipangu. Ntabwo ari umaze kunsuzugura mu gipangu, ukansuzugura ukangira agatobero nk'akantuza ke. Ntasoni. Ubuse reka nkubaze. Umunsi none uzongera ukete tukavuga ngo uraje kwinjira mu gipangu hariya. Wambaye uku nguku wambaye. Uzangizwa n'iki? Ko nzakwereka njye rero ni daso wondiwe. Ntasoni. Cyangwa ugira ngo burajya hari umuntu unyobora hariya mu gipangu. Iyo mabuja adahari ni njye ukomeye cyane. Urabyumva neza?
ndakubwira ugahita urwara sefu kandi sha ubundi izina ryawe witwa nyina gashinga ihembe witwa nde atatu ayo busa uko byagenda kose ugomba kuza hari nyine twari byo kwiyatende kuzerera nyina handi niki nyine twaza nyina harakarizwa turi gutegura akaruri kameze gate ni surprise twa defte divine ni surprise nyine twashaka gukorera divine nyine twabuga tuyikorera hano kujya tugende kuzerera nandi murakoreye amafaranga mupfa kuba mutansaba amafaranga mana turayifite mwayakuye he twakoze groupe buri wese agenda atanga make make twara contributinze nyine kuri WhatsApp nyine turayateranye bimbira mu Kinyarwanda simba ashaka kumva izo ndimi zawe kandi murabikubwira mugira mute murateranye ndabibemereye ariko sinshaka urusaku ntabwo turi busakuze ikindi muze mwikwije mwambaye neza sibyo erega mushaka no kwambara nk'imyenda ingana nka gutya bona itambereye jewe uraseka iki nanjye nukuri nawe wowe sinshaka kuba wambaye ako gakabutura uri kunyumva ushaka gushaka nka kandi kajipo kageze hasi ugashyiraho kano gapira ni keza nta nubwo kanduye nukuri ko imana turaza twambaye neza nk'uko nako turagerageza wowe ndumva waguma muri ikanzu nta kibazo cyangwa yayindi nakuguriye ndi igeze hano gutya neza sibyo niki sibyo ndabibemereye ugende ni hahandi ndaguma hano nanjye ndareba ukuntu bimeze uze yambaye gusa arambona Sikuri kugende vugisha nk'ufite ibibazo. Mana umva kamari ndeka. Uzi igisaza mpuye nacyo. Mbega umuyobozi. Cyakora cyumva nkubwire. Inzira ijya kwa Samson ushaka kuyibagirwa kuko umukobwa we akurwaye nk'urwaye ikibyimba. Ako durakana ko ngukarantira umwako. Akuhe. Ngo mwako umva nkubwire. Aho muzahurira hazacu wambaye. Ushatse wajya witwareka neza. Ariko ibintu byo muri uyu mudugudu noneho. Nuwo ndaza gukora iki? Umva. Mba mbikubwira nka mukuru wanjye. He. Hey, umba. Mwemwagaza honga. Mugiye kumbona n'uzo muntu. Cyo twatuje. Nemuje mukira. Se kumbona musa mutanje kisha. Hey, okay, musaza wa. Okay, mugende nta kibazo. No no, twabanye twasemo kubanyuza hano mu gikari kugira ngo ibintu bigende neza. Mugende ndarenga kuri muryango kuri wa kabiri. Uto winjije. Urakoze. Kumuseka. Oye nagutse. Hano mugiye. Mugiye. Mugiye mukiri. Bafita n'ufumuka. Turaje ma. Turare kuno muryango ngongere kera iki. Nawe nyine cyangwa se cyangwa se oya rega umunezero uba ari umunezero ariko ni karibu rwose urabona ko nari namaze no kumenya yuko uri woze ngafungura hakiri kare ni karibu rwose
wabibonye se ndabibona Samson wabibonye ndabibona rwose singibi ehe nabibonye maze muzongere mu byibi bikwese ibi bitabo nabihawe n'umurenge n'ukuvuga ngo bikubiye mitera mbere ryose ibitabo byawe babirimo ibiki babirimo ibiki itera mbere ryose ry'umudugudu rikubiyemo hano reka turebe uravuga iki se do urareba urabona iyi o ozibyombo urarora niba noneho hano cu cukubiri n'umwanda se ko ari ubonye nzongere mbiburi nzongere mburi bibita ninge nabo naga ninge nabyibye ni gashira bake kandi nakubwije ukuri gashira bake pe arambeke nuko yavuze ibigambo ambeshya pe none se Samson wese amasezerano twagiranye warayubahirije ahubwo muye uranyibukije unibutse kwankwe mu mazi abira kabisa kwangiza gashira bake none se wankoreye iki nyene tugiye kwa gashira bake gacupa nakwemere kugurira akumva mubwire cyagikorwa kibuze uko kiriyo tugenda cyaka amafaranga isuku n'umutekano tubona n'agacupa gatubutse ariko ziko ari byo tugenda ubukiriho kubwiyenzaho none se umuyobozi ariko buri umuyobozi isuku n'umutekano nanjye ka gacupa nakwemera ahita nkagura tugenda nanjye narifite cyaka muyo aho se aho bariya bahingiye baba yang bos bakunda byacitse kuri trip aba bakabije bari soba cyangwa se basinze money in their pocket kuri slazy disosensi aba bahongo bari sobo wikendi tangira ga Thursday getcha ni bombastic zabaye bombo aho umwana bromfeli ya mbere ni bedroom akagowa shosho ishora kari tira pen pen zabaye bombo Ready and better in bedroom I can go on show You sure I got it, didn't bang bang Iba say When you order on my gribble Ati tayo no kuri covid Iba say Iya bikora nana chime yita oh Usa wawin mo wase robine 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 Voyo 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 baby Nikuria urushi zindi Omeo meri yorobine nikame Ni John Cena ni na power ito ni hama Sina vekura ya nunjaka Kwaya zindi voto meo nchika gurcha Jene big jays turi muri bugati Slay kuri big muri turi hagati Turi mukazi dushaki zomani Utuone fame dukabu yumuji Keche ni popo unami chinoti Niri mikabiri ibjana tubiri jama bendo Biragu kore uge saru kamera nga kinko Unaja samwe janga niko mire geto Nite shaitan mori kemo niko manda Suba yaka zidia bakisi minu nima Mungana kuri street ya wanuja yari frame Iyama yawe moza nige nero moga zi Mire jana shango moyo genari bi Zone shine on me, you're not a baby, yeah Iba say When you order on my gribble Ati tayo no kuri covid Iba say Iya bikora nana chime yita oh Usa wawe muwaze robine Robine oh Usa wawe muwaze robine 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 Jenny Bob, I'm a chinotti Need him to cabbie, I'm a chinotti
Rasoni ceceka aho ngaho baje utareba nari navuze ko njye kuguha akazi byagenze ngo nakubwiye ko nta muntu ugomba kwinjira yambaye ubusa wowe wowe hariya mvuze ngo sohoka vuba tabuka sigira vuba umuntu atari ukajugunya hanze wowe naho saka ngaka hariya vuba gera vuba hihute sha mundebere ko mundebere aba bana mwebwe mungana gutya reba abana bangana gutya murimo murasunda ahangaha muri kumwe inzoga muri kubigisha wowe genda mu cyumba ndaje ndaguhinahina kandi narabikubwiye ihute njya kubasenyine sinabikubwiye wowe nakubwiye ngo iki ngwino hano ngwino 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 nanamubaje ngo iyo jipo ufite cicika aho ngaho cicika cicika ngwino hano ndavuze ngo ntabwo ushaka ihute se kirafakwa mwebwe ntabwo ari mwe bakuru wowe ntabwo ari wowe mukuru barimo baranywa inzoga cyangwa murimo muranywa inzoga musunda abana babo bareba koko hasoni ubuse indero muri kwibaha indero muri kubaha ni iyihe wumva rero nkubwire reka nkubwire Leonidas ntabwo ngushaka aha muri uru rugo ndakwirukanye njye nanze kunywa inzoga ndavuga nti wowe iki ngo ntabwo wanze kunywa inzoga iki ni iki akira dore nyirayo nguyu ariyo njye nanga ariyo ntabwo ariyo umwana w'umuhaye inzoga ok reka nywe umwana nimba Leonidas umwana w'umuhaye inzoga ntabwo nayikumenesha reka hasi reka hasi reka nkubwire sigushaka ngaha mu rugo genda mama mama uno mugabo ndamuzi ni papa manzi isi ya none Vayo baby big booty ya where she's in me come some for Mary robine ni kame ni John Cena ni na power ibyo ni hame rekura oya nunja buka oya sindi boto me unche kagurcha Big J's turi muri Bugatti Slay kuri big booty turi hagati Turi mukazi dushaka izo money Utubone fame dukabonye umugi Keje ni dope ubu ntamo ikino di Ni rimwe kabiri byana tubirya amabendo Biragukorera ugasara ukamera nka King Kong Nkajya Samuel cyangwa mwigumire ghetto Nite Shaitan muri game ni commando Sura y'akazi y'abagisi